Dore nguwo nimero 12, muramubona neza cyane. Noneho dore nguko uko basesekaye rwose hano mu Nzove. Habanje kugera umutoza Rotifi Afamia, hasohokamo Serumogo Ali Omar, hagenda hasohoka umwe kuri umwe. Mana ishobora byose, niba uri umureyo bya nyabyo, dore ngo Azizi Basane Nkuranya, mwamubonye Azizi Basane Nkuranya rwose, nguwo kuri iPhone ku gakapu k'umukara, mwababonye rwose. Abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport baragenda basohoka umwe kuri umwe, umwe kuri umwe. Mana ishobora byose, iyi Murera izarimbura. Buri muntu wese nazamura agatima, yandike comment ati: "Harakabaho Murera, harakabaho Rayon Sport." Nimurangiza, niba uri umureyo by'ukuri, mwandira subscribe. Nudakanda subscribe, ngenda gufata nk'umureyo w'igihuha, bitewe n'uburyo mba nitanze. Noneho ngiye no kubashingira na groupe, muri buze kuyisanga hasi muri comment, ariko muje no kuri YouTube musearchinga YouTube yitwa Hot Rwanda. Dore nguwo, mwamubonye, dore nguyu, mwamubonye, dore nguwo rutahizamo Shadarake Bingi Ball, dore nguwo kabisa, akaba amaze gusesekara hano mu Nzove, ahaje gutera agapira k'ikipe ya Rayon Sport. Ni mubi cyane, ni mubi cyane, nk'uko namugaragaje hariya asimbuka rwose. Rayon Sport iri gukora imyitozo ikomeye. Ni Rayon Sport yamaze kugeza ku isoko rutahizamu, ni Rayon Sport yamaze kumukura ku isoko kabisa, imumanura hano mu Nzove. Dore aho bari barimo kugenda bakora agacross ku butasiro bukomeye bunaremereye cyane. Ikipe ya Rayon Sport yanyu ndimo ndayibereka, dore ngiyo ngiyo. Ariko muze no kwitega indi video mu kanya gato ndibuze kubashiriraho. Iyo video kabisa ishobora ndayinyuza kuri Hot Rwanda. Yes, ndayinyuza kuri Hot Rwanda. Arabatera barayicenga neza, imyitozo ya danger. Imana ishobora byose, uyu niwe rutahizamu Rayon Sport yari ikeneye. Rero uyu mutoza, nubwo ari gutoza, akaba ari umutoza wungirije, ariko nta masezerano afite muri Rayon Sport. Ndetse Rayon Sport umaze kumenya amakuru ko irimo iraganira rwose n'umutoza watoje ikipe ya Vita Club, niwe ugiye kuza kungiriza umutoza Arotifi. Urumva rero ko bano basaza b'ikipe ya Rayon Sport noneho ibyo bari gukora hano mu Nzove ni akasongo yihwa. Ibyo bari gukora hano mu Nzove, ndakurahiye, Rayon Sport izazimara. Mumbwire ngo Murera izazimara. Ndagira ngo buri mureyo wese uri hano yandike muri comment, buri muntu wese uri burebe kino kiganiro yandike muri comment, yandikeho ngo harakabaho Rayon Sport. Narababwiye ngo rutahizamu w'ikipe ya Rayon Sport azaba afite icyo bita smoke ku kuguru. Njye natunguwe, afite icyo bita smoke ku kuguru, arimo aracenga ikipe yose akayandagaza, bose basebye, yabarambitse hasi. Uwo bita Biramahira Bedi yagize ubwoba, Biramahira Bedi yagize ubwoba. Biramahira Bedi rero ntabwo muramubona ko yasohotse muri iyi modokari, ahubwo yaje nyuma, aza mu kamodokari keza rwose kari mu bwoko bwa Hyundai Hybrid. Yes, niko yajemo. Rero urumva nawe yahageze, arimo aratera agapira. Badama Bagayogo bameze nabi, bazizi Basane Nkuranya bameze nabi. Umutoza ari kugenda bakoresha imyitozo yo guhagarara ku kaguru kamwe bazamura ukundi. Urabona nyine ni umutoza nawe ubona ko yari yishimiye kuba muri Rayon Sport, ariko licence afite ntimwemerera kugumana n'ikipe ya Rayon Sport.